ushaka kubyaza umusaruro internet, ushaka gukorera amafaranga mu buryo bwizewe, cyangwa urimo urashaka kwiga ku bijyanye n'ubumenyi bw'ubukorano cyangwa se artificial intelligence, cyangwa se ushaka kumenya byinshi ku bijyanye na online business, ahangaha niho wahageze. Banyita bene gusenga Samuel cyangwa se unyite Teacher Sam. Ninjye uzajya ubasangiza ubumenyi ku YouTube channel ku bijyanye no kubyaza umusaruro internet. Mu by'ukuri maze imyaka 8 nkorera kuri internet. Ikintu kintunze ni internet. Mfite company y'ikoranabuhanga dufasha abantu kubyaza umusaruro internet. Mu myaka 8 iyo company nayikozemo na none ndacyayikoramo. Rero nabonye ko iki ari cyo gihe cyanyacyo cyo gutangira iyi YouTube channel, kubera ko niyumvisha ko maze kugira ubumenyi buhagije nasangiza abantu business, urubyiruko rugenzi rwanjye, abana barangije kuri kaminuza, abana bari bakirangije segonderi, abantu batarabona akazi. Numva hari ubumenyi nabasangiza kuko nanjye nabitangiye nyiri kuri kaminuza. Uyu munsi byaramfashije, rero numva ari nk'ideni mfite, numva nifuza guha bagenzi banjye bakiri hariya bagishakisha uburyo babyaza umusaruro internet. Mu by'ukuri kuri internet hariho amahirwe menshi, kuri internet hariho ubuzima, kuri internet hariho amafaranga. Ariko impamvu ntangiye YouTube channel nuko nabonye abantu benshi, abantu babafatirana. Umuntu akakubwira ngo ngiyi application ushobora kureberaho video ukabona amafaranga. Umuntu akakubwira ngo follow this link ugira. Habona nyine ko abantu barimo barabakina ku maranga mutima wanyu ukora ko mukeneye akazi, mukeneye amafaranga, nyine abantu bagabakina ku mabyimba. Nibabwire ukuri nyako kubijyanye no kubyaza umusaruro internet. Mu by'ukuri ko internet birakunda, ariko ikintu cya mbere yihasabwa ubumenyi, cya kabiri kwihangana, cya gatatu no gukora cyane. Ibyo bintu umuntu ari kubabwira ibintu ko internet ntagaragaza ibyo bintu kabi bitatu, ababwira ubumenyi bisaba ibyo bintu. Ikindi cya kabiri ababwira igihe ibyo bintu bizabatwara. Ikindi ntababwire imbaraga zisabwa mu ibyo bintu, icyo kintu aba ari scam. Rero niyo mpamvu nahisemo gutangira iyi YouTube channel, aho nzaya mbasangiza mu by'ukuri ibintu biri legit, ibintu bisaba nyine ubumenyi, bisaba gukora, binasaba kwihangana, ariko mu by'ukuri binatanga amafaranga. Hanga rero nge nzibanda ku bintu bitatu. Nzibanda kuri digital marketing, nk'ikintu ndi specialize muri cyo kuko nibyo nize, nigize kuri kaminuza, nibyo mfitemo masters. Ikindi cya kabiri nzibanda kuri online business, nk'ibintu nkoze mu imyaka 8. Ikindi nzibanda kuri artificial intelligence, nk'ikintu numva ndi interested cyane. Nicyo kintu kigezweho, ni naho hantu isi irimo iragana. Rero nshuti yanjye uzumva ino video cyangwa se uzakurikirana Teacher Sam, ndagusezeranya ko ahantu ntabwo nzacishaho ibintu ndafitiye igihamya cyangwa se ndafitiye facts zifatika. Rero icyo ngusabye, kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa na video. Ikindi nagusaba sangiza abanyeshuri baje kuri kaminuza, abanyeshuri bari kuri kaminuza, abarangije segonderi, basangiza YouTube channel kugira ngo nabo batazacikwa n'aya mahirwe. Mu video nzajya mbahamo n'ama opportunity, nk'urugero nimbije nko kubaka ama website, ngire ibyo mbaha ama opportunity, mbaha ibintu runaka mwakifashisha. Nzajya ngerageze kubaha ukuri kw'ibintu, apana gusa nkaho ndi ku entertaininga gusa, cyangwa se kugira ngo mbakine ku marangamutima yanyu. Mu by'ukuri ngewe ntabwo nje gushaka amafaranga kuri YouTube, uretse ko nabwo azaza. Ngewe ikintu kinzanye kuri YouTube ni ukubafasha. Murakoze cyane. Rero ni Teacher Sam, reka rero tuzabone kuri YouTube channel. Murakoze cyane.